byiza ni uguhitamo kwacu. Ikaze kuri Better Life Show, turongeye kandi kubaha ikaze. Murakoze kuba muri kudukurikira muri uyu mwanya. Uyu munsi tugiye kubagezaho ikiganiro ku insanganyamatsiko bivuga ngo depression. Depression mu rurimi rw'ikinyarwanda ni kuvuga ngo agahinda gakabije. Rero abantu benshi bakunda kwibaza, ese depression ni iki? Ese agahinda ni iki? Bigaragara gute? Ubusobanuro bwaho turabumenye uyu munsi. Turi kumwe n'impuguke wabyo wabyigiye. Uyu munsi rero ndabaha ikaze kandi muri kumwe nanjye nitwa Eric Kayiranga. Reka twongere kandi twakire umuntu twatumiye uyu munsi. Murakoze cyane Dr. Ndagushimiye cyane, karibu sana. Tuguhaye ikaze cyane. Murakoze. Urakoze cyane Dr. Nonye kandi kugushimira cyane uyu munsi kandi no kwitabira gahunda y'uyu munsi. Nahoze ntekereza ndavuga ngo ese ni irihe jambo twaganira, ariko naje gusanga uri the right person kugira ngo tuganire kuri depression cyangwa agahinda gakabije. Rero ndagira ngo mbere yuko dutangira kuri topic Dr. wongere kandi wibwira abadukurikira kugira ngo babashe kumenya mu buryo burambuye. Urakoze, karibu cyane. Murakoze cyane kudutumira. Jewe nitwa Rutakayire Bizoza, ndi muganga w'inzobere ku bitaro by'Indera mu buzima bwo mu mutwe. Docteur kandi amenyereye kuvura abantu b'ubuzima bwo mu mutwe, bafite uburwayi bwo mu mutwe. Uyu munsi rero Dr. ndashaka ko tuganira ikibazo cya mbere ndi bukubaze, depression bisobanuye iki? Ndetse batubwire ese ubusobanuro bwabyo cyangwa ubu burwayi bwo mu mutwe, ese ni uburwayi cyangwa se uburwayi? Ushaka kutubwira mu buryo burambuye. Murakoze cyane kuri kibazo cyiza. Umuntu ari wese unyuze mu bintu bikomeye mu buzima ashobora kumva agahinda mu mutima we, ariko igihe agahinda gakabije kakazana ingaruka mbi ku mubiri w'umuntu, ku marangamutima y'umuntu, ku mibanire ye n'abandi bantu, niho tuvuga ko afite depression cyangwa indwara y'agahinda gakabije. Kenshi biva mu bitekerezo. Mu bitekerezo niho byose biva, kuko ubwonko nibwo buyobora ubuzima bw'umuntu. Ubwonko bushobora guhura n'ihungabana kubera amateka umuntu yanyuzemo, jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, gutakaza umuntu wakundaga papa wawe cyangwa mama wawe cyangwa inshuti yawe, kubengwa mu rukundo, gutandukana n'umuntu wari attached to, akazi kenshi niba ukora cyane hanyuma udafite n'umwanya ukwiriye wo kuruhuka, bishobora kugera ku rwego ukadevelopa icyo bita depression d'épuisement, aho umunaniro ukwinjiza muri depression, iriya ndwara y'agahinda gakabije. Muri deuil pathologique, niba ufite umuntu watakaje, wapfuye, kubyakira bikakunanira, bikakugora kubyakira, kuko igihe umuntu yatakaje umuntu bakundanaga cyangwa umuntu wo mu muryango, anyura muri phase zitandukanye, ariko atangira atabyemera, ibyo bita denial. Hanyuma kwihakana, akahakana ko ntabwo ari byo, azagaruka, ariko mu buryo bwa counseling, mu buryo bwa psychotherapy, tukamufasha kubyakira. Anyura muri depression hanyuma, ariko depression iri muri travail de deuil, hanyuma akagera kuri acceptation, aho yemera ko byabaye, ashobora gukomeza ubuzima bwe batari kumwe n'uriya muntu watanze cyangwa wapfuye. Ikindi kintu gishobora kubitera gutakaza akazi, ariko hari n'indwara z'umubiri zishobora gutera depression,
nk'umuntu bakoreye operasiyo y'umwingo ashobora kwinjira mu ndwara bita hypothyroid ikamutera depression, cyangwa umuntu ufite HIV avumbuye ko ari seropositif ushobora kumutera ubwoba ko atazakira, ko ashobora kuzapfa, cyangwa akaba stigmatized akahabwa akato bikamutera agahinda gakabije. Niyo mpamvu ibitaro byacu bikunda gukora ama mentorship mu bitaro bitandukanye byo mu gihugu kugerageza kureba abantu bafite HIV/AIDS kandi bafite na comorbidity ya depression y'agahinda gakabije. Comme ça igihe tuvuye iriya depression birafasha kongera amahirwe yo kubaho igihe kirekire no kubaho mu buzima bwiza. N'izindi ndwara zitandukanye za cancer, epilepsy, zindi zitwa ngo zidakira, NCDs nka umuvuduko w'amaraso, asthma, diabete. Kenshi bikunda guhura na comorbidity ya depression, bikaba byiza ko hakorwa screening ya depression ku bantu bafite ziriya ndwara mu buryo buri systematique, kuko niba depression iri associated to ziriya ndwara itavuwe, ziriya ndwara nazo ntabwo zishobora kuba well stabilized, ntabwo zakira vuba. Donc hari indwara zishobora kubitera depression, ariko depression ishobora no kuba muri cadre y'ubundi burwayi bita bipolar disorder. Bipolar disorder ni indwara iba ifite pole ebyiri, aho umuntu agera igihe akanezerwa cyane, akerekana ubwenge bwinshi, akavugwaguzwa, agatangira gusesagura umutungo we, akumva ko yabaye umuherwe, yabaye umuntu ukomeye cyane, akaba generous, ariko generosity iri exaggerated, akifuza cyane gukora imibonano mpuzabitsina kenshi, sometimes without protection. Iriya phase irimo umunezero mwinshi ishobora kurangira akinjira mu yindi phase y'agahinda gakabije. Niyo mpamvu bayita bipolar disorder, kuko ifite pole ebyiri. Donc agahinda gakabije gashobora guterwa n'ibintu byose byaguteye ihungabana mu buzima, cyangwa gutakaza ubutunzi bwawe, bankruptcy, ibintu by'ubuzima bigutera ihungabana bishobora kuganisha kuri depression, indwara y'agahinda gakabije, cyangwa bikaba muri bipolar disorder. Uburwayi bwa bipolar disorder bukunda gufata cyane cyane urubyiruko, cyangwa se bugaterwa na withdrawal syndrome, ni igihe umuntu yabaswe n'ibiyobyabwenge, inzoga nyinshi, akagerageza guhagarika bikamunanira, ashobora kwinjira muri phase ya depression. Donc nizo wenda turaza zitandukanye. Dr. wenda turaza gukomereza aho ngaho. Mu Rwanda uyu munsi icyo bita agahinda gakabije cyangwa depression bihagaze gute, kugira ngo tubashe gusobanurira neza abadukurikira ukuntu bihagaze, then tuganire tuzi yuko ari ikibazo kiri muri societe yacu. Bihagaze gute mu Rwanda? Ari ubushakashatsi bwakozwe na Ministry of Health na RBC muri 2018, berekanye ko
about 30%. 30%. 30%. Mirongo itatu ku ijana ya population bafite kiriya kibazo cya depression, kandi benshi bakumva ko ari ibintu bitakeneye kujya ku buvuzi busanzwe bwo mu mutwe. Benshi ntabwo bivuza ku gihe. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze 30%, ni ukuvuga ngo mu bantu 10 batatu baba barwaye iyi ndwara. Abantu batatu mu bantu 10. Ni ikibazo gikomeye cyane muri societe. Ni ikibazo gikomeye. Ndetse abantu bose, harimo urubyiruko, harimo abantu bakuru, harimo inzego zose z'abantu. Harimo abakire, harimo abakene, harimo abaciriritse, harimo abari hagati. So ni ikibazo gikomeye. So ndashaka kumenya Dr. umuntu yamenya gute ko afite ikibazo cya depression cyangwa agahinda kakabije, kuko twese dufite ukuntu tugaragaza amarangamutima yacu. Ariko umuntu se yamenya gute, cyangwa uwundi muntu ubana n'undi muntu umeze gutyo yamenya gute ko uyu muntu afite depression cyangwa agahinda kakabije? Ikibazo cyiza cyane. Namo kuvuga ko mu bintu bifasha cyane kumenya ibimenyetso by'agahinda gakabije, indwara y'agahinda gakabije, ni ukureba inzego zose z'ubuzima bw'umuntu. Utangiye ku bitekerezo byacu nibyo bidutera amarangamutima runaka. Niba ufite ibitekerezo biri negatif, ibitekerezo bibi bizagutera amarangamutima yuzuyemo agahinda, kwiheba, hanyuma nabyo bikaba bifite na impact mu mitwarire ya buri munsi. Mu bitekerezo rero umuntu aba ari convinced ko n'agaciro afite. N'agaciro afite. Low self esteem, discouragement, ni ikintu kiri dominant, kiza cyane mu ndwara y'agahinda gakabije. Hanyuma agasa nk'umuntu ufite glasses, indorerwamo za noir, za black. Ibi bintu byose akabibona muri sens negatif. Akabona ko abantu bose n'abantu bose baramwanze, akajya yenza ku bantu, societe nakigenda, famille nakigenda, akabona ubuzima bwe n'akamaro bufite. Niyo mpamvu bigera ahantu agatekereza no kwiyahura, akapanga no kwiyahura, akanabivuga, akumva ejo hazaza he yahatakaje nta cyizere cy'ejo hazaza heza. Biriya bitekerezo rero bikamuganisha gutakaza uburyohe bw'ubuzima, kuko buriya mu bintu bidufasha gukomeza kubaho mu buzima, kuriya Freud yabivuze, ni ihame y'uburyohe, le principe de plaisir. Ni mu bintu bidufasha gukomeza kubaho. Niba uryoherwa ibiryo, ukaryoherwa akazi ukora, ubusabane n'abandi bantu, ukaryoherwa gusenga, kuramya Imana, ukaryoherwa akazi kawe, amashuri yawe, siporo, byose activite ziranga ubuzima bw'umuntu ziba zirimo uburyohe. Niyo mpamvu bidusunika gukomeza kubikora. Niba bitarimo uburyohe, birimo umubabaro, umuntu ahita abireka. Mu kintu rero gikomeye kiranga indwara y'agahinda gakabije ni ugutakaza buriya buryohe bw'ubuzima. Niyo mpamvu ashobora gufata n'iminsi myinshi adashaka kujya no kunywa ikintu aricyo cyose, ariko abyanga yuko kubera ko yabuze apeti. Yabuze apeti, akabona ntacyo bimaze kujya kunywa, ntacyo bimaze, na apeti yayitakaje. Abantu niba ari umukristo bashobora gutekereza ko arimo kwiriza, kandi yenjiye mu burwayi, kwigunga, akigunga, akaba isolated,
agatakaza ubusabane n'abandi bantu, akaguma ahantu wenyine, cyangwa akaguma igihe cyose aryamye ku gitanda. Mbere wabonaga ko ari umuntu ukunda akazi, ari passionate ku kazi akora, ariko ukabona ntacyo bimubwiye, yatakaje imbaraga zo gukora, power of willingness, ishaka yo gukora, courage mu buzima, courage yo gukora amaproje akabitakaza. Ashobora gukora asaba amarepo medicale kuko yumva igihe cyose ananiwe, kandi yafashe umwanya wo kuryama niba ashoboye gusinzira, kuko hari igihe bimubuza no gusinzira kubera gutekereza cyane ku buzima mu buryo butameze neza, mu buryo bubi, bikamutera rero kudashaka ibintu byose. Niba ari mariye, afite urugo, ari umugabo cyangwa ari umudamu, ashobora kudashaka gukora inshingano yo mu rugo, akumva ntacyo bimubwiye, inshingano zisanzwe cyangwa inshingano zo mu cyumba akabona ntacyo bimaze. Ibintu byose abona byatakaje agaciro, kandi akabona n'umunsi, igihe cyose akangutse mu gitondo akabona umunsi agiye kwinjiramo ni muremure cyane, azawurangiza ryari. Icyo bita chronopathology, perception y'umwanya iriyongera, akaba bored, agatakaza na hygiene, kwiyitaho, isuku, ntagikaraba, akabona no gufata douche, akabona n'akazi gakomeye cyane kujya gufata douche. Donc ibintu bisanzwe yakoraga bikamugora, kandi kwanga kunywa bishobora no kuganisha kuri dehydration, malnutrition, ashobora no gupfa, cyangwa ashobora no kwiyahura kubera agahinda gakabije niba batamuvuye ku gihe. Hari igihe rero haba na depression iri masquée, umuntu akaseka, itagaragara neza, itagaragara neza, akireka abantu ko nta kibazo, kandi hari agahinda gakabije gakomeye mu mutima we. Umuntu nk'uriya wamumenya gute ufite depression iri masquée? Kenshi baza batugana ku bitaro bafite ikibazo cyo kubabara mu mutwe bidashira, bakajya ku ophthalmologiste kureba niba adafite ikibazo cy'amaso, bakabona ko nta kibazo afite, bagakora CT scan of the brain, bakareba niba nta kibyimba mu bwonko, bakabona nta kibazo afite mu bwonko, akajya ku ba ORL kureba niba adafite sinusite, kuko nayo bishobora gutera kubabara mu mutwe, cyangwa migraine. Abaganga batandukanye bakamureba, bakora ibizamini bitandukanye, bakabona ko nta kibazo gifatika physique afite, ariko ni ikibazo cy'amarangamutima, ni ikibazo psychologique, nicyo kimutera kubabara mu mutwe bidashira. Kandi kenshi akababara mu mutwe, yumva amazi ashushe mu mutwe, akumva umutwe urashuha, kandi igihe aje kenshi tuhita tumuganisha kuri EEG, electroencephalogram, tukareba niba adafite ikibazo, ariko kenshi na EEG yerekana ko nta kibazo afite mu bwonko, ariko ikibazo kiri mu marangamutima. Donc umubiri ufite langage, umubiri wacu ufite langage, ufite imvugo, umubiri hari ukuntu uvuga, hari ukuntu umubiri wacu uvuga, urimo kutubwira ukuntu
ukuntu witwara witwara niba ukora cyane utafata umwanya wo kuruhuka fata umwanya wo kuruhuka fata konje umubiri ukakwerekana ko wageze ku rwego ukeneye kuruhuka fata umwanya wo gusabana n'abandi fata umwanya wo gukemura ibibazo niba mu rugo hari ibibazo mu rugo ibibazo bya communication ibibazo byo busabane butameze neza mu rugo kenshi ikintu cya mbere kitangira kwerekana ibimenyetso n'umutwe umutwe tugatangira kubabara ikimenyetso cya kabiri ni kudasinzira donc ni ibimenyetso biba birimo kutwinforma ko hari ikintu kitagenda neza mu muryango hari ikintu kitagenda neza mu busabane bwawe n'abandi ku kazi mu busabane n'abandi peut-être ku itorero mu buzima bwawe ku giti cyawe hari ibintu urimo kwishinja peut-être ugomba kwihana donc hari ikintu cya culpabilité guilt cyangwa kwicira urubanza gikomeye muri agahinda gakabije indwara y'agahinda gakabije kandi bikaganisha rero kubara mu buto bidashira igihe kirekire ariko igihe baje tubafasha mu buryo butandukanye mu buryo bwa counseling psychotherapy no mu buryo bw'imiti tukabaha imiti hanyuma buhoro buhoro kubara umutwe bigashira bagakira ariko niba ikibazo nyirabayazana ikibazo biriya ibibazo byo mu rugo cyangwa ibibazo mu kazi cyangwa ibibazo by'amafaranga bidakemutse kenshi ushobora kumuvura kuriya nyuma yaho bikagaruka donc you have to go to the roots tukagerageza kureba imizi y'ikibazo no gukemura kiriya kibazo mu buryo buri holistic. urakoze kandi Dr. wavuze byinshi cyane kandi bidufashije cyane. Ndashaka ko usobanura abadukurikira wavuze ku muryango wavuze imibanire n'abantu imibanire no mu kazi akazi nizihe ngaruka uyu muntu maje gusobanukirwa yuko depression cyangwa agahinda gakabije ari uburwayi bushobora kuba traité nk'ubundi burwayi bwose kandi uwo muntu agakira ariko uwo muntu atuye muri societe afite abana afite umugore afite bene wabo afite famille abana na gute n'abo bantu ese nizihe ngaruka noneho zigaragara mu buryo bufatika zikunda kugaragara mu societe y'abanyarwanda uyu muntu akunda kuzana mu muryango mu bana kuko kenshi usanga rimwe na rimwe usanga harimo divorce ariko abantu ntibamenye ko divorce ivuye kuri izo depression y'umwe muri couple afite abana bagahunga mu rugo. So ndashaka ko dusobanura mu buryo burambuye icyo kibazo izo ngaruka zigaragara iyo umuntu afite depression cyangwa agahinda gakabije mu muryango. Nakuze cyane mu muryango hari ikintu gikomeye cyane gifasha umuryango bita intimacy. Ni ubusabane bw'indani hagati y'abashakanye bufasha kuzana uburyohe mu muryango kandi iriya intimacy iri connected n'ibiganiro byimbitse. Ibiganiro byimbitse kenshi uzasanga mu miryango nyinshi abantu baganira ku rwego rwa mbere bita BBC aho abantu baganira ku ma information ku makuru zitandukanye ku kazi ibyo umuntu yahuye nabyo ariko batajya deep mu biganiro biriya nabwo buildinga iya intimacy izana n'uburyohe bw'umuryango. Hanyuma urwego rwa kabiri naho batangira kuganira ibintu by'indani ibitekerezo byabo ukuntu
buri wese atekereza imyumvire yabo, ma feelings, emotions, bagatangira kuvuga gute jyewe nkubona, gute nifuza ko uhinduka, n'iki cyanshimisha muri wowe, ni yihe ideal of life mfite. Abantu bakatangira kuganira mu buryo buri deep mu projet za avenir bashobora kubaka hamwe, niho bacengera mu biganiro by'indani. Hanyuma bakagera ku rwego igihe biriya biganiro byamaze gukura, bakagera kuri level ya transparency, aho buri hagati y'abashakanye bariya umugabo n'umugore bose baba bafite trust y'uwundi. Ibintu byo gufuha bidafite ishingiro bikavaho, abantu bakizerana, kandi n'igihe batavuze ikintu uwundi akaba amenye icyo uwundi ashaka akeneye. Uriya rwego rero rwa transparency, aho bavuga ibintu by'ukuri, ukuri kwabo, ukuri. Abanyarwanda bakunda kuvuga ko ngo mu nda ni kure. Kenshi bavuga mu nda ni kure. Nagerageje kubitekerezaho, harimo ubwenge bwinshi. Baba bashaka kuvuga ko ntabwo wamenya ibyo umuntu arimo gutekereza niba atarabivuga, niba atarimena inda. Kwimenya inda niyo bifasha kumenya ibyo afite mu nda. Bakavuga ko mu nda ni kure, ngo n'umuganga uzi kubaga niwe ashobora kugera mu nda, ariko naho ntabwo ahagera hose. Ntabwo ahagera hose. Keke Imana niwe ishobora kuhacengera hose ikahabona. Muri psychothérapie nayo, niyo mpamvu babyita psychologie de profondeur, naho tugerageza gufasha umuntu tugacengera harya indani mu mutima we, kuvura ibikomere yanyuzemo, bishobora kuba ari imbarutso y'agahinda gakabije afite uyu munsi. Igihe rero dufashe umwanya wa sessions, nka session rimwe ku cyumweru ya psychotherapy, aho tuganira mu buryo bwimitse, umuntu akiyugurura, tukamutega amatwi. Deja kwiyugurura bimufasha gukira, akavuga ibintu by'indani. Abanyarwanda bavuga mu nda ni kure. Buriya abanyarwanda bafite ubwenge bwinshi. Ni ukuvuga ngo umuntu kuvuga cyane ni byiza. Ni byiza muri psychotherapy, biravura. Igihe cyose wababaye, warakaye, ariko ukabibika, nibyo bigera ahantu bigaturika. Abagaragaza amarangamutima yo kurira bo bameze gute? Abakunda kurira. Bibiliya, twebwe nk'abapsychothérapeute, nk'abapsychiatre, nk'abaganga bari spécialisé mu buvuzi bw'amarangamutima y'umuntu, turabyankuraja cyane ko abantu bexprima ama emotion yabo. Muri culture yacu nk'abanyarwanda hari tendance yo kuba réservé, agapfira indani, ngo ndapfira imbere. Bamwe bakavuga ko ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Afite ni mu nda y'amarangamutima. Ari amarira rero atemba ajya mu nda kubera iki adasohoka. Afite ntabwo ari amarira y'umugabo gusa, amarira y'umudamu nayo ashobora gutemba ajya mu nda niba adasohoye ari amarira. Niyo mpamvu muri therapy hari igihe ukora ku bintu bikomeye umuntu yanyuzemo mu biganiro bya psychotherapy, ukabona atangiye kurira. Biba byiza kumva hafi, ukamushyira ikiganza ku mugongo, ukamuhumuriza, ukamuha mushware, ukamwankuraja, ukamubwira ko niba ashaka kurira yisanzure, arire, yirekure, arire, asohore
uriya mubabaro. Wow. Asore uriya mubabaro. Très intéressant. Kuko nimwe mu nzira zikomeye zifasha gukira. Kuko ntabwo dukoresha imiti gusa. Imiti nayo irafasha kuko imiti icengera mu bwonko, igakora mu ma neuromediators, mu dusemburo two mu bwonko bita serotonine na adrenaline, tuba tutangiye kura, kandi serotonine nayo iri mu bintu bizana uburyohe mu buzima bw'umuntu. Imiti rero bamwe bavuga ko ari utunini tw'umunezero, kenshi ni imiti dutanga yongera iriya quantité ya serotonine mu bwonko, uburyohe bw'ubuzima bukagaruka, icyizere cy'ejo hazaza bikagaruka, umuntu akatangira kurya kandi rero yatakaje apeti, agatangira gusabana n'abandi, agasubira mu kazi. Kuko niba adasubiye mu kazi, niba tutamuvuye ku gihe, ashobora no kugatakaza. Ntabwo azakomeza asaba amarepo medicale zidashira. Ari igihe ashobora gutakaza akazi, mu bosi we akatekereza ko ari ubunebwe kandi ari uburwayi, agatakaza akazi. Bishobora kuganisha ko bavugaga ko ababazaga ku ngaruka mbi bishobora kuzana ingaruka muri famille, séparation, bashobora gutandukana, niba peut-être ingaruka ku bana, abana bato. Umugabo par exemple yashatse kwisatisfeza mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina, umudamu yabyanze cyangwa umugabo yabyanze, agatekereza ko yamwanze, ko afite uwundi inshoreke ahandi, niyo mpamvu atagishaka kubikora. Kandi ntabwo ashaka kubikora kubera ko ntacyo bimubwiye, kubera ari mu burwayi, ari muri depression, ariko ntabwo partenaire we abizi. Yego. Donc bikamutera sexual dysfunction. Abagabo, abadamu badevelopinga sexual dysfunction kubera depression, c'est-à-dire kubikora bikanga kandi ari inshingano ikomeye mu rugo. Donc bishobora niba bitavuwe ku gihe kubera kutamenya, bishobora kuganisha kuri separation na divorce, kandi byashoboraga kuvurwa kandi bigakira. Mu mibanire naho umuntu ashobora gutakaza inshuti, ashobora gutakaza icyizere bari bamufitiye mu itorero, kuko ntabwo ibintu byo gusenga ntacyo bimubwiye, kandi imbere yasengaga akiyinvestisa mu maporogaramu z'itorero niba ari umukristu, ariko ukabona ibintu byose byahinduye isura, kubera bakunda kubivuga. Ukabona ntacyo biriya byose bifasha umuntu kwiyubaka muri sosiyete, ntacyo bimubwiye, akaba akinjira mu kintu cy'ubwigunge. Watubwira gute Dr. watubwira iki ku bana barerwa n'ababyeyi bamaze kugira depression, cyangwa barerwa n'ababyeyi bafite depression? So abo bana ingaruka ni zihe? Nabo bashobora kugira depression, bashobora kwandura, mbivuge kuriye, bashobora kwandura depression. Bashobora kwandura depression kuko umwana urimo gukura afata papa na mama we nka modèle wa identification, wo kwiyubaka. Niba igihe cyose abonye ukuntu abona mama we igihe cyose ari depressed, nawe ashobora kudevelopa tendance yo kudevelopinga iriya depression. Plus que cela, n'umumama utwite ufite depression, iriya depression ashobora kuyanduza umwana uri mu nda. Igihe azaza ku isi agatangira gukura, igihe cyose akadevelopinga ikintu bita depressivité, donc tendance yo kugwara iriya ndwara y'agahinda gakabije, ariko byavuye igihe yari mu nda ya mama we, kandi mama we afite agahinda kenshi. Urakoze Dr. Reka dusimbuke kubera n'umwanya, dusimbuke ku kibazo natekereje kandi mu mwanya. Hari abantu baba bafite depression,
bafite n'ibindi bibazo ubwo burwayi wa depression cyangwa agahinda gakabije ariko ugasanga ahungiye mu nzoga ahungiye mu busambanyi wahoze ubikomozaho gato mu intervention zawe wavuze mbere agahungira mu nzoga agahungira mu busambanyi agahungira mu biyobyabwenge so abo bantu kenshi niki wababwira uyu munsi abadukurikira hari igihe biba iyo twita equivalence suicidaire donc bigasa nko kwiyahura mu bundi buryo ukabona umuntu kubera kariya agahinda gakabije kazana ikintu cy'ubusa bukomeye mu mutima feeling of emptiness muri we akabona ari ikintu gikomeye abuze ari icyo adafite kandi yashakaga niba rero atavuwe we ashobora gutangira kwivuza akaba nka autotherapy agatangira kwivuza ariko mu buryo bubi agafata inzoga iriya geste yo gufata inzoga akavuga ko agiye gukanda amazi hanyuma yinjire mu kinya kuriya bakunda kubivuga we nabwo aba abizi ariko kenshi aba ashaka gutwikira iriya kariya gahinda gakabije noyer la douleur morale noyer la souffrance dépressive ashaka kugatwikira kukakuraho afata inzoga nyinshi kandi bikazana ikindi kibazo kuko igihe cyose utangiye gufata inzoga nyinshi udevelopinga ikintu bita tolerance and accoutumance umubiri wawe utangira kumenyera doze y'amacupa wafataga niba wafataga ebyiri cyangwa eshatu after nyuma y'amezi 3 gutya umubiri wawe ukakwereka ko ntabwo wumva uburyohe kandi bwa mbere bikaba ngombwa ko wongera quantity kugira igihe uhinduka dependent to alcohol donc umubiri wawe ukaba addicted c'est-à-dire ntabwo ushobora kubaho utanyoye niyo uri ku kazi ukumva watakaje amahoro niba utagiye gufata kandi ufite inshingano ugomba gusohora ku kazi ugasohoka ukajya gushaka ahantu ugufata inzoga bishobora kuba inzoga bishobora kuba kamogi bishobora kuba mugo kureba urubyiruko rukunda kubivuga mugo heroine donc ibiyobyabwenge urubyiruko rukunda gufata kenshi gushaka gutwikira iriya depression iriya vide iri mu muntu ziriya tendance zo gukora ubusambanyi ni tendance illusoire yo coveringa iriya emptiness kuko mu iriya mwitwarire ashobora kwandura VIH sida akahura n'ibindi bibazo biba rero ngombwa ko uriye yo gukoresha ziriya nzira bagana abaganga abakansela abaganga b'inzobere mu buzima bwo mu mutwe n'abandi baganga bakabafasha iriya depression igakira kuko nyirabayazana y'ikibazo n'iriya depression ndabona abantu benshi baba bashobora kuba bafite kuko ibibazo bidukikije hano hanze Dr. ni byinshi cyane abantu benshi dufite ibibazo by'ubuzima dufite ibibazo by'akazi bamwe babuze akazi abandi nta mashuri kandi ngo yarangije secondaire ugasanga ubuzima still buragoye ugasanga umuntu arimo kudevelopa ikintu cya depression cyangwa agahinda gakabije muri we ku buryo umuntu ashobora kuba arwaye atazi ko anarwaye so ni ikibazo gishobora kuba gihari ngewe mbonye yuko ahubwo umuntu yagaguye abantu nkatwe twakaguye kujya rimwe na rimwe tukajya kwipimisha tukareba se mfite depression cyangwa si mfite depression check up so birashoboka iyo bintu ko umuntu yajya agerageza gukora check up kuriya abantu batugana ku bitaro gendera kenshi tukunda guprofita tukabakorera na check up tukareba umwijima niba umwijima ukora neza niba impyiko ikora neza umutima donc na screening ya depression yagombaga gukorwa
kuko umuntu ashobora kuba afite depression ariko atabizi, ku buryo umuntu yava aho ngaho Indera akamenya ko ahagaze gutya, ahagaze gutya kandi akabona na serivisi yifuza hariya. Dr. tubwire iyi ndwara watubwiye ko ari indwara yakira iyo umuntu ayirwaye? Indwara ya depression irakira, ishobora gufata igihe amezi 3 kuyivura. Niba turimo gukoresha neza psychotherapeutic sessions, biriya biganiro by'imitsi no gutega amatwi n'imiti, mu mezi 3 umuntu ashobora gukira. Niba afata imiti gusa adakora amaterapi, bishobora kugera ku mezi 6 cyangwa umwaka, ariko depression turayivura igakira. N'ibimenyetso byayo niba ari kubabara mu mutwe bidashira cyangwa ibindi bibazo mu miterere ye cyangwa mu mibanire n'abandi, mu kazi yari afite, byose bikarangira agasubira ku murongo, agatangira kuryoherwa ubuzima, akubaka urugo rwiza, agasubira kandi mu kazi ke, agakora akazi ke n'umurava, kandi ukabona ko ubuvuzi twamuhaye bwamufashije, kandi benshi bakadushimira kuko benshi nyuma yaho baratubwira twebwe ntabwo twari tuzi ko ibi bintu bishobora kuvurwa. Donc kumenya nicyo kintu cya mbere. Niyo mpamvu Bibiliya ikunda kuvuga ngo muzamenya ukuri kuzabatura. Urakoze cyane Dr. Wenda tujya gusohoza ho gato, numvaga nakubaza ikindi kibazo cya nyuma. Abantu benshi iyo babonye umuntu atangiye kudevelopa kiriya kibazo cya depression cyangwa agahinda gakabije, hari igihe bigera kuri niveau runaka ugatangira kubona ibintu bibimenyetso mu buryo buri fiziki hanze, abantu bakenshi ugasanga batangiye kwita umuntu ngo ni umusazi. Iki kibazo wakiclarifyinga gute cyangwa wakitubwira gute kugira ngo abantu bajye bamenya yuko hari indwara ya depression, ese ni ubusazi cyangwa ko iyo umuntu yumvise ko kanaka yasaze tuba tutangiye guheba? So nicyo watubwira aho ngaho? Ibisazi ntabwo bibaho. Kanaka yasaze, twebwe ntabwo tubyita ibisazi. Iriya jambo ibisazi harimo stigma, harimo akato baha abantu bahuye n'ikiriya kibazo, kuko ni indwara yo mu mutwe. Ni indwara yo mu mutwe, ariko tuyita indwara yo mu mutwe yeruye, abandi bakayita schizophrenie. Niyo ushobora kuvuga ko ihuye n'imvugo y'ibisazi, kuko umuntu aba yatakaje umurongo. Yego. Ari umupapa wari ufite abantu muri famiye bari barwaye, agerageza gukora ikintu cya classification z'indwara zo mu mutwe ariko mu buryo nyarwanda. Arambwira ko ngo indwara zo mu mutwe zitangira na parapara, hanyuma aho umuntu yumva ubwoba bwinshi, akabura mu mutwe, akabura gusinzira, hanyuma yaho akinjira muri zagazaga, aho atangira kwiruka kubera ko abona abanzi, hanyuma akinjira mu rwego rwa vuyuvuyu, aho ashobora no kwambara ubusa, ibyo bavugaga umuntu akatakaza umurongo. Depression yatuma wambara ubusa? Depression ntabwo igera hariya kuri ya niveau. None umuntu agera gute ku ya niveau yo kwambara ubusa? Igihe depression, kurwana, kwambara ubusa, gukubita abantu, igihe iyi depression itavuwe ku gihe. So igenda yidevelopa. Urebye amateka abanyarwanda banyuzemo, cyane cyane bijyane n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, nabonye hari pathway kenshi ya manifestation y'abarokotse, kubera kiriya gikomere bahuye nacyo. Nyuma yaho kenshi batangira kudevelopinga amasinyi za PTSD, post stress traumatic disorder.
aho umuntu yikeka abantu akabona ama flashback biya akumva amajwi byabaye igihe cya jenoside. Hanyuma nyuma ya PTSD kenshi haba somatization aho umuntu atangira kubabara mu mutwe nk'uburyo bwo kwidefanda kutinjira mu burwayi bukomeye. Ariko bitavuwe ku gihe kenshi benshi binjira muri phase ya depression y'agahinda gakabije n'ama anxiety, generalized anxiety disorders. Niba bitavuwe ku gihe niho kenshi umuntu ashobora kuganisha ku rwego rwa schizophrenia cyo mwitabisaza ariko ari indwara yo mu mutwe yeruye. Donc ni niveau z'uburwayi. Ariko muri depression ari abantu benshi dushobora kuvuga ko muri societe ushobora guhura nabo ko ntabwo batekereza ko barwaye kandi abanyarwanda bakunda kubivuga neza ngo bapfuye bahagaze. Muri bo bafite depression ariko hanze ntabwo bayerekana. Iyo umuntu yageze kuri urwo rwego rwo kwambara ubusa, kubita abantu, kurwana, ngo biki, tuba duhebye. Ntabwo umuntu aba ashobora kwiheba kuko n'abariya bageze kuri uriya rwego ubavuje ku gihe. Ikibazo kenshi duhura nacyo nuko bajya mu nyarwanda mu bapfumu cyangwa no mu masengesho bakamushyira amasengesho bagasenga bakagumayo kandi yashoboraga no kubona ubuvuzi kujya kwa muganga. Biba byiza rero ko bavugwa ku gihe. Niba iriya crise ije akavugwa ku gihe kenshi ashobora gukira agasubira mu buzima busanzwe akanahagarika imiti. Agahagarika imiti tukamusezera tukavuga ko yakize. Bariya benshi dukomeza kubafasha tubaha imiti benshi batugana byamaze gukomera. Bamaze gukomera batavuwe ku gihe. Hanyuma natwe bikatugora kubavura ariko nabo kenshi n'abantu bafite schizophrenie. By the way, ejo bundi hari umuntu arimo gukorera consultation n'umwari muri kaminuza ariko yahuye na kibazo cya schizophrenie kandi yabaye well diagnosed ariko barayivura akurikira neza imiti ye ariko arigisha muri kaminuza. Uyu munsi asubiye mu buzima busanzwe. Yasubiye mu buzima busanzwe. Wow. Donc umuntu ashobora guhura n'indwara yo mu mutwe ariko nyuma yaho akarongora akubaka urugo agakora akazi akabaho mu buzima busanzwe nk'abandi bantu. Icyangombwa nuko abantu bivuza ku gihe kandi bakubahiriza amabwiriza ya muganga. Amasengesho nayo yarafasha. Ashobora kuza gufasha umurwayi ariko bamaze kumuvuza. Nihe message waha abadukurikira Dr. dusoza? Message ishobora kubwira abadukurikira nuko kubabara ni ibintu bishika mu buzima bwa buri muntu. Duhura n'ihinduka zitandukanye mu buzima zidutera ihungabana. Bikaba ngombwa ko tugerageza gukomeza kubaho kandi twamaze kunyura mu biriya bihe bikomeye bitandukanye. Biba byiza rero igihe abantu bahuye n'ikibazo kimeze kuriya cy'agahinda gakabije cyangwa cy'agahinda badashobora kumetriza bagana abaganga ku gihe. Ubu ngubu mu Rwanda mental health ubuvuzi bwo mu mutwe buri decentralized ntabwo ari Ndera gusa. Kuri CHUK hari service HUB mu ma district zose zo mu Rwanda hari service ishinzwe ubuzima bwo mu mutwe. No mu bigo nderabuzima hari imiti ivura indwara zo mu mutwe ihari. Nta mpamvu ko abantu bose bajya Indera bashobora kwivuza hafi yabo kandi bakivuza ku gihe bagakira. Nyuma yaho bagakoresha n'ibindi bintu nshobora kuvuga ko ari ibintu bya prevention. Niba umuntu yakubabaje
ukamubabarira cyangwa ukamusaba imbabazi. Kwiyunga nabyo ni mu bintu bya prevention in mental health, bidufasha kwiyubaka mu buzima bwiza bwo mu mutwe. Gufata umwanya wo kuruhuka nyuma y'akazi, gufata umwanya wo gusabana n'abandi, gufata umwanya wo gukora siporo. Gukora siporo ni ibintu bifasha mu buzima well-being, mu buzima bwiza bwo mu mutwe. No kwitoza kubana n'abandi mu mahoro, kuko turatandukanye, dufite amateka atandukanye. Ntabwo nakureba mu ndorerwamo y'amateka yanjye ntangire kugushinja. Tugomba kwihanganirana kandi tukabana mu mahoro, tukagerageza kubana mu mahoro, tukareka esprit ya competition yo kwigerageza n'abandi ngo uriya yageze ku bingibi kubera iki jyewe ntabwo nabigezeho. Buri muntu afite amateka ye, tukitoza umwuka wo gushima, gushima igihugu, gushima abantu baduhaye serivisi, ababyeyi bacu, umwuka wo gushima Imana, tugashima ibyo Imana yaduhaye, ibito dufite, tukakuza uriya mutima wa contentment, wa gratitude, wo kunyurwa, wo gushima. Kuko n'abandi babonye ibintu bya mirenge ntabwo bahaze. Donc umwuka wo gushima n'umwuka wo gushaka kubana n'abandi amahoro no kunyurwa, hanyuma tukaragiza ubuzima bwacu mu biganza by'Imana. Ibyo dushoboye mu buzima, kwirwanaho, gukora cyane mu kazi, gushakisha ubuzima, byose tukabikora. Ariko ibyo tudashoboye tukabishyira mu biganza by'Imana, kandi Imana ikadufasha, n'igihugu kikadufasha, n'imiryango yacu ikadufasha. Ariko urubyiruko rukirinda kugana mu biyobyabwenge, kuko ni ibintu bica ejo hazaza habo, bikica ubuzima bwabo, kandi nibo ejo hazaza h'igihugu, nibo ejo hazaza h'itorero n'imiryango. Niyo mpamvu bagomba kwirinda ikintu cyose cyitwa ibiyobyabwenge. Urakoze cyane Dr. Turagushimiye cyane, murakoze cyane. Abadukurikira nongeye kandi kubashimira cyane, mwakurikiranye ikiganiro cyacu agahinda gakabije ni ikibazo. Tufite nk'uko yabitubwiye ahantu hatandukanye kujya kwivuza, ndetse ushobora no kuza ukajya kwipimisha wenyine ku giti cyawe. Nubwo wumva kuri muzima, nubwo wumva ko uhagaze neza, birashoboka ko wagenda ukipimisha bakamenya, ndetse nawe ukamenya aho uhagaze uyu munsi. Ubuzima bwiza ni guhitamo kwawe, kandi Better Life irabagezaho ubuzima bwiza kugira ngo mukomeze murusheho umunsi ku wundi kugira ubuzima bwiza. Ndagushimira. Nitwa kandi Eric Kayiranga, ninjye ubagezaho ikiganiro. Murakoze kandi Imana ibahe umugisha. Better Life, ubuzima bwiza no guhitamo kwacu.